Yes, mbanje kubasuza bakunzi ba Piroti Rwanda aho mwerereye mu cyese ruko isi yose nkomeze mbifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'ibisanzwe. Iyi ni Piroti Rwanda yacu no wa musoje rwageza amakuru menshi bagiye atandukanye update mu myidagaduro imikino ndetse n'andi yose abagenda cicikana hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Batindiye rero ngiye kugaruka ku nkuru ikomeye cyane iri kuvugwa muri gihugu cy'u Rwanda mu myidagaduro. MISS Rwanda yamaze gutangira nyuma ya byinshi byagiye bikomeza kwivugwaho, yaba ruswa z'igitsina, yaba ruswa zindi zitandukanye, kugira ngo umukobwa yibukane ikamba riruti yindi ry'ubwiza mu gihugu cy'u Rwanda. MISS Rwanda uwitwa NISHIMWE Naomie akaba ari MISS Rwanda 2022 yagize inama hamwe mu bakobwa nyuma y'ibyinshi byagiye bivugwa, yaba kuri ruswa zigenda zitangwa ndetse no ku bindi byinshi cyane bigenda bivugwa kuri MISS Rwanda. Reka mbagezeho iyi nkuru yose uko yakabaye ndetse n'impanuro zikomeye MISS NISHIMWE Naomie yahaye abakobwa bazavamo uzamusimbura. No kuvuga ngo ni ubutumwa yahaye uzamusimbura, kuko ni benshi abakobwa barenga 400 bamaze kwiyandikisha, ni benshi ariko agomba kuvamo umwe uzasimbura MISS NISHIMWE Naomie. Mbagezeho aya makuru yose uko yakabaye. NISHIMWE Naomie ufite ikamba rya MISS Rwanda 2022 akaba ari Nyampinga w'u Rwanda uriho winjiye mu irushanwa ahagarariye umujyi wa Kigali, yahanuye umukobwa wese ushaka kwegukana ikamba rya MISS Rwanda uzamubera umusimbura. Guhera kuri iki cyumweru tariki ya 14 Gashyantare kuri Se Valante kuri televiziyo y'u Rwanda hatangiye gucaho amashusho y'abakobwa aba mu ntara y'Uburengerazuba hashakishwa abazahagararira intara zabo muri MISS Rwanda. NISHIMWE Naomie ufite ikamba rya MISS Rwanda 2022 mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru yavuze ko umukobwa wese ushaka kwitabira iri rushanwa agomba kwihagararaho. Yabivuze muri aya magambo agira ati: ikintu nabwira umukobwa wese ushaka kuba MISS Rwanda hano kuba we wigirira icyizere uhagarare ku ijambo ryawe. Hari abantu baguca intege ariko byose uba ukwiriye kubyima amatwi. Yemeza ko atemeranya n'abavuga ko ikamba rya MISS Rwanda yari guze kuko ari ibintu bidashoboka mu irushanwa. Yanavuze ko aba bakobwa bazahura na benshi babizeza ibitangaza bijyanye no kwegukana kandi bababeshya. Ati: ikintu nakwizeza abakobwa nuko MISS Rwanda adatorwa mbere, ahubwo atorwa n'akanama nkemurampaka. Nkanjye ntabwo nari ndi no mu bantu abantu batekereza ko nzatwara ikamba, usibye ko yibeshya. Hanjye Piroti Rwanda nababwiye ko uwitwa NISHIMWE Naomie agomba kuzatwara ikamba rya MISS Rwanda 2022. Nta muntu n'ubwo uzigera gufasha hariya hantu kandi nibigutera ubwoba yego buraza, ariko uba ugomba guhangana nabyo. Ni ukwirwanaho kandi ukiyizera, ugasenga cyane kandi ukizera Imana. Yavuze ko abakobwa bakwiriye kuzitonda mu gihe baba bahawe amahirwe na benshi ku mbuga nkoranyambaga, kuko byatuma ugira icyizere kirenze urugero bikarangira utsinzwe. Kuri we irushanwa rifasha abakobwa mu buryo bukomeye kubona andi mahirwe mu buzima bwa buri munsi. Yemeza ko kujya muri MISS Rwanda yabyigiyemo byinshi cyane biri kumufasha mu buzima bwe bwa buri munsi. Ati: ikintu cya mbere nungutse ni ukumenya kubana n'abantu, gusa hari igihe uba uteganya ibyiza gusa ariko habamo n'ibibi, rero wiga kubana nabyo. Umushinga wanjye wajemo ibibazo umwaka wa mbere mubi, ntabwo nabashije gukora ibintu byose nateganyaga, ariko n'ubundi ntabwo nari kubikora byose mu mwaka umwe kuko ni umushinga munini. Yakomeje ati: kuri njyewe ikintu kibi cyambayeho, nahuye n'abantu bamvuga ibintu bibi kuri njyewe, rero numva ari ibintu ugomba kwakira mbere ukabyishyiramo uko ugomba kubana nabyo. Uyu mukobwa avuga ko abavuga ko nta kintu yakoze atari ko bimeze, kuko hari ibikorwa zi ko yagiye akora bigiye bitandukanye. NISHIMWE Naomie yatowe kwa 22 Gashyantare 2022 agaragirwa na Umutesi Denise wabaye igisonga cya kabiri ndetse na Umwiza Fiona wabaye igisonga cya mbere. Gira ngo murabyumva rero neza ko MISS Rwanda yamaze gutangira ndetse impanuro zakomeje gutangwa, nk'uko NISHIMWE Naomie nawe yahawe impanuro
impanuro ajya gutorwa mbere yuko atorwa ajye kwiyambaza nk'uko n'abandi benshi bagiye kwiyamamariza kumusimbura muri mwaka 2021 umwari mwiza Nishimwe Naomie umwari utamwaye umwari uhagarariye abandi mwiza mu Rwanda akaba yaratowe n'akanama nyemuramaka guys kirago murabyumva rero ko ari pilot Rwanda n'ibisanzwe kumezubane nanjye ukanda subscribe like na share yawundi update zose amakuru sajya kugeraho gatanu kuri gatanu ndabashimiye cyane bless up muri abagaciro.